Ndabaramukije nshuti bakunze bukubaho Table Talk, mbifurije amahoro, mbifurije urukundo, mbifurije umunezero, mbifurije ugukiranuka. Mujye mubimfura aho muciye hose kuko ari byo bitanga ubuzima bukwiriye. Uku ni ukubaho Table Talk hamwe na Life Coach Pascaline. Gahunda ni ukubaho kandi turiho. Abantu benshi muhora mumbaza impamvu nakoresha YouTube channel yanjye, ariko noneho nje kubabwira ko naje kandi ndabararikira kuza kubana nanjye umunsi ku munsi, kuko nkuko nabibabwiye njye mfite ibyo nifitemo, hari ibyo nzi, ariko kandi namwe hari ibyo mwifitemo njyewe ntazi. Niyo mpamvu twese hamwe dushyira mu bikorwa rya tegeko ry'urukundo ryo gukundana bamwe ku bandi, tukungurana ibitekerezo, tukaza hano ukambwira uko ubyumva nanjye nkakubwira uko ubyumva, nuko tugafatana ikiganza, abakomeye bagafata abanyantege nke ukuboko, hanyuma tukazamuka tugasohoza urugendo rw'ubuzima turimo, kandi tukazatahana raporo nziza tudafite umugayo kuri twebwe mu maso y'uwadutumye. Mbibutsa gatoya ko ukubaho Table Talk ari ameza ashingiye ku maguru ane, harimo amahoro, urukundo, umunezero no gukiranuka cyangwa se ubupfura. Ibi bintu uko ari bine mbabwiye nibyo twebwe abana b'abantu dukeneye. Buriya ibyo dukora byose, kujya mu mashuri tukiga, gushaka tukabyara, nta kindi kintu kindi tuba tureba uretse ibyo bintu uko ari bine. Ibyo bintu uko ari bine rero nibyo bitunga roho zacu. Ikibazo kivuka nuko tubishakira aho bitari. Inyanja tuvomamo amahoro, inyanja y'urukundo, inyanja y'umunezero ndetse no gukiranuka ni ku Mana. Ubuturo bw'Imana nta handi buba, ni imbere muri twebwe, ni imbere muri njyewe, ni imbere muri wowe. Igihe cyose utinjiye imbere muri wowe, igihe cyose utagize connection na wowe ubwawe, byakugora kwiconnectinga cyangwa se guhuza n'Imana mu buryo bwa nyabwo. So ni muze rero mwese dusangire aya mafunguro atunga abatwebwe b'imbere, roho yacu, imitekerereze yacu, maze tubeho turiho kandi tubere n'abandi abo mumaro. Tuzirikana iteka ko nta Mana nta buzima. Igihe cyose tudafite Imana muri twebwe ntago ubuzima bukunda. Iyo mubona ibintu byose byanga si uko turiho umuvumo, ahubwo nuko tuba twatakaje ukubaho kw'Imana mu buzima bwacu. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, ndagusaba ngo ukore subscribe kugira ngo ujye uba mu ba mbere bakira message yageze hano, ndetse ukande na notification, kandi ujye wibuka gukora like na comment, kuko nibwo buryo bwizewe bwo kunshyigikira cyangwa se bwo kuntera inkunga, cyane cyane ko kunshyigikira n'imbuto ubuteye izamera mu buzima bwawe nawe igihe kimwe. Murakoze rero, naho ubutaha, kandi ibyo mbasabye gukora mwabibwira n'abandi, mwazana inshuti zanyu, hanyuma ntiturangwe n'ubusambo, twese tugasangirira kuri aya meza. A méditer et changer.